Saint Valentin. No munsi wizihizwa tariki ya 14 Gashyantare ku isi hose. Ufatwa nk'umunsi w'abakundana. Uwo munsi ukabuhurira n'umunsi Kiliziya Gatolika izirikana ubuzima bwa mutagatifu Valentin. Ariko kuri uwo munsi wa Saint Valentin hari ibintu byinshi bitandukanye bikunze kuvugwa. Ariko siko byose ari byo. Kandi sinako abantu bose babyumvikanaho. Gusa uwo munsi wo urahari. Aha rero turagaruka kuri bimwe mu byagiye biranga uwo munsi kuva igihe watangiriye kugeza ubu. Bimwe mu bisobanuro by'ibukomokaho ndetse n'uko wizihizwa mu mpande zitandukanye z'isi. Kuri uwo munsi abasore n'inkumi bakundana no kuvuga makuple bahana impano zitandukanye ziganjemo impapuro zanditseho imitoma n'indabo z'amaroza atukura ubusanzwe avuga urukundo rugurumana cyangwa se passion. Aha bivuga ko buri mwaka kuri Saint Valentin hoherezwa amakarita agera kuri miliyari imwe n'igice. Muri yo 83.6% akaba atangwa n'abagore bayahabo bakunda. Saint Valentin rero ikaba igwa mu ntege umunsi mukuru wa Noheli mu gutanga amakarita menshi ku isi. Kuki Saint Valentin iba muri Gashyantare cyangwa se muri février cyangwa se muri february? Kuva kera umunsi wo hagati mu kwezi kwa Gashyantare ufatwa nk'ikimenyetso cy'urukundo n'uburumbuke kuva mu bihe bya kera no kuvuga muri antikite. Mu Bugereki kwari ukwezi bibukagamo ubukwe bw'imana zabo zikomeye Zeus na Hera. Mu Baromani tariki ya 14 Gashyantare wabaga ari umunsi bizihizagaho Lupercales, aho baturaga ibitambo Lupercus, imana y'uburumbuke, Dieu de la fertilité. None se Saint Valentin yari nde? Mu Kiliziya Gatolika habayeho ba Valentin batatu batandukanye bagiye bagirwa batagatifu kubera kwemera kwabo kutajegajega kwatumye bicwa nk'abahowe imana, aba martyr. Bicwaga n'ingoma z'igitugu zayoboraga Roma icyo gihe. Hari mu kinyejana cya gatatu Valentin wa Roma. Uyu yari padiri yishwe mu kinyejana cya gatatu azira kwemera kwe, ashyingurwa i Roma hafi y'inzira yitwa Via Flaminia. Valentin wa Terni we yari umwepiskopi cyangwa se umubishop, nawe akaba yarishwe ashyingurwa aho uwa mbere yashyinguwe. Valentin w'umumartyr wo mu majyaruguru ya Afurika, amateka ye akaba atazwi neza. Muri aba ba Valentin batatu uwitirirwa uriya munsi ni Valentin w'i Roma. Bivugwa ko ku ngoma y'umwami w'abami Claude w'umugome, Roma yari mu ntambara abaturage batakundaga, maze afata icyemezo cy'uko nta musirikare uzongera gushaka. Hagati aho Valentin we yakomeje gusezeranya rwihishwa abakundanaga harimo n'abasore b'abasirikare. Byaje kumenyekana ibukuru nuko arafungwa ku munsi wo kunyongwa kwe. Rero ari ku itariki ya 14 Gashyantare yoherereza umukobwa wari ufite se wacungaga iyo gereza agapapuro kanditseho ngo biturutse kuri Valentin wawe. Uwo mukobwa ngo Valentin yamwibonagamo, ngo kuko Valentin yagizwe umurinzi w'abakundana, le patron des amoureux. Uyu munsi usanga wizihizwa ahantu henshi hatandukanye mu buryo bwinshi. Ubundi kera uyu munsi wafatwaga nk'uw'abasiribateri kurusha abakundana. Abasore n'abakobwa bakinaga umukino aho abakobwa bishaga, maze abasore bakabashakashaka. Iyo umusore yavumburaga umukobwa bagombaga gushyingiranwa mbere y'uko umwaka urangira. Byari ibintu bitangaje cyane. Mu kinyejana cya 14 nibwo mu Bwongereza uwo munsi wafashwe nk'urukundo koko, kuko bemeraga ko inyoni z'ingabo n'iz'ingore zihura. Ibyo bita mating mu Cyongereza cyangwa se accouplement mu Gifaransa. Kuri uwo munsi ngo zarahuraga. Ku munsi wa Saint Valentin bamwe mu bakristo bajya gusura ibisigazwa bye ahantu hatandukanye mu Burayi. Mu Bushinwa na Taiwan kuva mu mwaka w'1980 uyu munsi wa Saint Valentin urizihizwa cyane. Mu Buyapani ho ntibiba bisanzwe. Kuri uwo munsi abagore n'abakobwa bategetswe kuzanira abagabo n'abasore bakorana za shokola zihenze. Gusa mu Buyapani ku itariki ya 14 abagabo nabo barishyura bagahabo bashiki babo umwenda, urukweto cyangwa ikindi gifite ibara ry'umweru kandi gihenze inshuro nibura eshatu kurenza ya shokola yaguriwe. Iyo tariki ya 14 werurwe bayita White Day. Muri Brazil ho bagira umunsi w'abakundana wihariye uba ku itariki ya 12 Kamena, ukaba witwa Dos Namorados. Muri Colombia uba ku wa gatandatu wa gatatu kwa cyenda, ukaba witwa Dia del Amor ya Mixta, umunsi w'urukundo n'ubucuti. Mu Rwanda naho kuva mu mwaka w'1998 uyu munsi wagiye witabwaho cyane kandi ugenda
gutera imbere umwaka ku mwaka mu byiciro bitandukanye urizizwa mu ngeri zitandukanye abakozi bo mu bigo runaka no mu matsinda y'abantu batandukanye wumva baba banuganuga ibyabaye kuri uwo munsi cyangwa byitegura kuba gusa abanyeshuri muri za kaminuza ngo baba ari bo baboneka nk'abawiziza cyane kurusha abandi mu myaka nk'itanu itambuka no kuvuga kuva mu mwaka wa 2015 uyu munsi waseseye mu madini ku kigero cyo hejuru ariko utizwa umurindi n'imyitwarire y'urubyiruko ruba rubarizwa mu matsinda atandukanye mu madini aha usanga impano zitandukanye zigenda zitangwa mu makorali ariko mu buryo bw'ibanga bukomeye cyane no mu yandi matsinda atandukanye bamwe mu bihaye imana ndetse n'inyandiko zitandukanye zigenda zigaruka kuri uyu munsi zibaza ese ko kuri uyu munsi uremewe ibinyamakuru bitandukanye ya Christian Post byagiye byibaza iyi nkuru gusa usanga hatangwa impamvu abakristo badakwiye kwizihiza uyu munsi imwe muri zo iragira iti nta gihamya gihari cyerekana ko Valentin yari umutagatifu usanga iyo hizihizwa umunsi w'abakundana haba hamamazwa ndetse hagashimangira Valentin ko yari umutagatifu kandi nta gihamya cyabyo ngo gihari mu mateka y'abakristo b'abapantekote ubutwari bw'umuntu abantu bashobora kumenya ariko ubutagatifu bw'umuntu ngo bumenywa n'Imana yonyine kandi ngo ntidukwiye kuramya umuntu keretse Imana yonyine abantu bahamywa ko ari abatagatifu ngo nabo tubwirwa n'ibyanditswe byera naho abandi n'ubwo ngo haba hari ibikorwa by'ubutwari bazwiho ngo ibyo ntibihagije kugira ngo babe abatagatifu imbere y'Imana kuko Imana yo ngo irebe ibyiherereye twebwe abantu tutabona kereka umwuka wera ngo aduhishuriye ko umuntu ari umutagatifu nibwo byakemerwa n'ubwo umuntu yaba atanditswe muri Bibiliya kwiziza umunsi wa Saint Valentin umunsi w'abakundana ngo kuba Kristo ntibigaragara mu byanditswe byera gusanga ababyizihiza baba bamamaza ibyo batazi icya kabiri umunsi w'abakundana ngo ni umunsi wo gukora ibyaha bishimisha abantu nubwo uyu munsi wizizwa n'ingeri zose ariko ni umunsi umwijima w'ibyaha by'ubusambanyi n'ubuhehesi birushaho kuba byinshi icy'amakuru The Christian Post kibigarukaho ngo ku isi usanga uyu munsi uberaho ibyaha by'ubusambanyi byinshi cyane kubera ko abantu ngo baba babonye umwanya wo gukora ibyaha kurusha uko bari basanzwe babikora benshi bakristo b'abanyantege nke ngo basubira inyuma bagakora ibyaha by'ubusambanyi n'ubuhehesi mbese byanga bikunda ngo ijanisha ry'ibyaha by'ubusambanyi n'ubuhesi biriyongera ku isi nubwo hari abizihiza uwo munsi badakoze ibyaha bitandukanye n'indi minsi mikuru nka Noheli Bonane Pasika n'iyindi kuko iyo minsi ngo nubwo abanyabyaha barushaho gukora ibyaha abakristo bo barushaho kwegera Imana cyane n'abanyantege nke mu gakiza ngo bakahahembukira ku bwinshi kuko ari iminsi yizihizwa mu matorero hafi ya yose ngo ndetse ni iminsi abantu barushaho gutekereza ku Mana no kuyegera cyane kuruta umunsi wa mutagatifu Valentin mu gihe umunsi w'abakunda nawo ari umunsi uraho amatorero atizihiza naho byitwa ko bawiziza ngo harimo kutamenya nta butumwa bw'ukuri bitanga nk'uko ibitangazamakuru bya gikristo bibigarukaho kandi ngo kuba uyu munsi witwa w'abakundana ukizihizwa n'urubyiruko cyane kuruta abashakanye bituma ibyaha by'ubusambanyi birushaho kwiyongera kwiziza Saint Valentin ku munsi w'abakundana nk'abakristo ngo ni ugutiza umurindi abanyabyaha cyane cyane icyaha cy'ubusambanyi nubwo wowe ushobora kwiziza udakora ibyaha ibyo rero ngo ni uguhindura isi umwijima kandi ijambo ry'Imana rivuga ko turi umucyo w'isi Matayo ibice 5:13 kugeza kwa 16 gusa ku rundi ruhande ngo birakwiye kwizihiza uyu munsi hatabayeho gukora ibyo twavuze haruguru kuko ngo ntitwakirengagije ko habaho bamwe bavugurura urukundo n'umubano wabo ukaba intangiriro nziza y'urugendo rwiza rw'abakundana ngibyo ibyerekeranye n'umunsi wa Saint Valentin umunsi ukunda guteza impaka cyane mu byerekeranye n'imyizerere y'abakristo abo mu idini gatulika barawemera mu gihe usanga abo mu madini atandukanye batawemera abagiye bakomoka ku madini ya Luteri abo ngabo ngo babitera utwatsi ndetse banavuga ko ari iby'ubuhehesi n'ubusambanyi byo ku rwego rwo hejuru turakibaza ndetse nawe tukubaze ese ni icyaha kwizihiza umunsi wa Saint Valentin wowe byumva ute andika muri comment maze utubwire kora subscribe niba utarayikora ujye ubona ibiganiro byacu bitandukanye byerekeranye n'ubwiru bwa Bibiliya nge ndi Isa Noel Karinijabo ukomeze kugira ibihe byiza cyane.